kumusozi namwe amabendera yanyu hejuru twakiranya kuba chairman intore z'umuryango turishimye intore z'umuryango twabukereye kwakiranya kuba chairman turasa neza nibyo bufashe yego bufashe dukomeze twakiranya kuba chairman amabendera yacu hejuru dukomeze twakiranya kuba chairman ndamubona nyakuba chairman ageze ari urubyiruko rwinshi urubyiruko mufashe dukomeze twakire nyakuba chairman na morale yo hejuru urubyiruko ruragaragaza ibikorwa 30 rushushanya imyaka 30 tumaze twiteza imbere nk'abanyamuryango urubyiruko rwa bukereye mufashe dukomeze twakire nyakuba chairman amabendera yacu hejuru dukomeze twakire nyakuba chairman yego mukomeze rwose muri uwo mujyo ndabona nyakuba chairman yerekeje ayicaye abageze mu zabukuru Come on!
murakoze cyane nyakubahwa chairman tugihagaze murakoze cyane nyakubahwa chairman tugihagaze dutangize gahunda y'umunsi n'indirimbo y'umuryango Come on.
Urakoze cyane n'umukandida w'umuryango wacu nitwa Umuhoza Janvier ntebishema no kuba umuyobozi wa gahunda y'uyu munsi sindi njyenyine ndi kumwe n'umufasha gahunda yitwa Nyirahimana Beatrice ntewishema nuko ndi bufatanye na Janvier Nyakubahwa Chairman mudusanze mu gitaramo abanyamuryango turishimye bikomeye twahereye mu gitondo dutarama twahereye ku byo tumaze kugeraho nk'abanyamuryango muri imyaka 30 tumaze nk'abanyamuryango twishimira ibyiza twagezeho turabyina biratinda tubahaye ikaze mu karere ka Rubavu hano hateraniye intore z'umuryango zo mu karere ka Rubavu intore z'umuryango mu karere ka Rutsiro n'intore z'umuryango mu karere ka Nyabihu Nyakubahwa Chairman twese twahujwe hamwe n'ibyishimo uyu munsi twagiraga ngo tubagaragarize ko tubakundaga Nyakubahwa Chairman Nyakubahwa Chairman turamukundaga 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 Ingobyi yaguhetse ingobyi yaguhetse ni gaci kumujishiwe yego turagukundaga Nyakubahwa Chairman turabakundaga nkuko tubivuga mu kigoyi tubisubiyemo turabakundaga Nukuri turabakundaga Nyakubahwa Chairman uyu mwanya tugiye gukomeza ibyishimo byacu kuko uyu munsi no kwishima gusa ibyiza byagezweho tugiye gukomereza gahunda yacu nitorero inganji y'umwe yo mu karere ka Nyabihu badufashe batebuka kugira ngo dukomeze twishime murakoze cyane Nyakubahwa Chairman FPR Jo Zaidi
Itorero inganji zaturutse muri Nyaruguru murakoze cyane. Arakoze cyane Betty, ntabwo wibeshye, aho hose ni mu Rwanda, nta Nyaruguru nta Nyabihu, byose ni kimwe. Murakoze cyane nyakubahwa Chairman, uyu munsi twishimiye byinshi. Turahari kandi twabukereye kugira ngo dukomeze dutarame. Muri uyu mwanya tugiye gukurikiraho kumva urugendo rw'imyaka 30 tumaze twiteza imbere. Twese ntabwo twavugira rimwe kuko ibyo tubashimira ni byinshi nyakubahwa Chairman. Twahisemo intore diserukira, intore Musafiri Ile-de-France. Nyakubahwa Chairman, vuze Musafiri Ile-de-France, abenshi bagira ngo ni ministre w'ubuhinzi. Ntabwo ari ministre w'ubuhinzi, ni intore y'umuryango ituruka mu murenge wa Bugeshi mu karere ka Rubavu. Intore Musafiri Ile-de-France, umwanya ni wawe. FPL oye! Nyakubahwa Chairman, tunezerewe kubana namwe uyu munsi, tunezerewe kuba mugaragiwe n'abadepite ndetse n'imitwe ya politike twifatanyije. Turabashimiye, biduteye ubwuzu. Nitwa Musafiri Ile-de-France. Nguko abivuze batanyitiranya, ntabwo ndi ministre ariko nanjye ndanuko ndi umuntu woroshe. Ubwo ibikorwa mumaze kutugezaho birivugira mvuze ngo noroshe, ubwo cyose naba mbipfobeje. Nyakubahwa Chairman, nge Musafiri nduruka mu mudugudu wa Bipfura, akagari ka Nsherima, umurenge wa Bugeshi, akarere ka Rubavu. Nyakubahwa Chairman, urugendo rw'imyaka 30 tumaranye mudufasha. Bugeshi ni umurenge utuye ahantu ku mupaka, aho duhora ducungana buri gihe n'umwanzi ushobora kuduhungabanyiriza umutekano, aho duhora turi maso. Byiza tugeze ashaka kusungasunga tukamumwereka ko ibyo bintu bidashoboka. Nyakubahwa Chairman rero, mu rugendo rwanjye mukimara kutubohora, tukimara kugera mu gihugu twishimiye, mwaturemeye byinshi byo kuduteza imbere, muturemera ibyatubeshaho kugira ngo tuzamuke. Harimo gahunda ya Giringa, harimo ubuhinzi bugezweho, ibyo byose byarakozwe. Mbikoze n'umuryango, nagiriwe icyizere, nyobora abahinzi b'ibirayi bose. Nyoboye abahinzi b'ibirayi mbo mu gace ntuyemo,
nyobora koperative yitwa icyerekezo ngimara kuyobora mwangiriye icyizere mbona ibaruwa ituruki wanyu inzaba ko ngomba kuja mu rugendo shuri kugira ngo turusheho kuyobora neza mbona ibaruwa ivuga ko ngiye kuja mu Bubiligi bakimbwira ibyo ngisoma ibaruwa ija mu Bubiligi na manje nikanga ngira ngo ni mu karere ka Nyabihu ngiye gusoma nzanga ni mu Bubiligi koko ibyo byarabaye ndagenda ngera I Kigali ngeze I Kigali nzanga neza imyirondoro ninje nzanga data ni nyarukambwe mama ni nyirahabineza ndavuga ati nda indi miyoborere uretse chairman wacu turangaje imbere ubwo twahaguru Icyo gihe twuriye indege byari 2019 mbere gato ya COVID turagenda umunsi wose nicaye mu ndege nje ngira amakenga njya ndareba hasi ndi guhengereza nareba hasi ngabona ni kure ariko naje kwambuka inyanja kandi mfite amakuru kwambutsa inyanja abayambutse n'inyanja y'ubukene ibyo nyakwa chamani byarabaye tugeze mu Bubiligi turatembera twiga ibyo twiga ibyo guteza ubuhinzi bwacu imbere guhinga kijambere icyakoze narinzi ko iburaya n'abandi baciriritse babayo nyakwa chamani twagezeho dusanga nabo ari mu buzima busanzwe harimo n'abandi bagiciriritse bagifite inzira n'urugendo rwo kuyubaka ibyo byarabaye aho twasanze umuntu itimu twari kumwe ngabana batumwe na chamani chamani yagutumye agushakira ibigutunga byose umufuka ubumeze neza ari ukurya ari ukuryama munjimire chamani mu byiza yadutoje rero twaravuze ati ntabwo twava hano natwe tutaremeye umunyaburayi natwe uko twari turi dukanda ku kanyenyeri niri wabo borozanya nabo buno amaze koroza benshi ubwo nyakwa chamani twavuye mu rugendo tukiva mu rugendo dukora ibisabwa ibyo twize tubishyira mu bikorwa ari byo byambinduriye amateka njye utuye I Bugeshi nduye ku mupaka neza naravugaga ngo ese nzagira inzu mu mujyi gute umujyi wa Rubavu nzawugera mute kabandi mbona bafite amazu bateye imbere nje nzawugeramo gute twarakoze dutera imbere tukimara gutera imbere nje n'urugo rwanje tuba tuguze ikibanza mu mujyi wa Rubavu tukimara kugura ikibanza byarakomeje aho umutekano uri ibintu birakomeza twamaze kukigura no kubaka biraza ubu harimo inzu nziza yuzuye nyakwa chamani ndatinya kuvuga kiri joro nari gutanga ubuhamya umudamu wanje namumanuye nawe turi kumwe hano ngo umuntu rero bari gutanga ubuhamya imbere y'umuyobozi kandi witeje imbere ya twari kurara mu nzu yacu kugira ngo ngere hano meze neza mfite fresheri bigaragara ko niteje imbere tukiryamye rero hari agasha kabaye hari iwacu I Bugeshi hari ukuntu ubufite ibiryo byinshi mu nzu hakaza imbeba imbeba zishaka ibiryo ariko umudamu wanjye akazizira buriya natinze no gutaha nzangera mu nyakwa chaman akaba ari umunezero twagize uyu munsi aho bwakeye tukitegura turaza ariko yavuze ko ashimye cyane chamani ku ibyo amaze kugeraho ari byiza cyane nyakwa chamani rero ndago ndi butinde mu buhamya kuko iyo umuntu avuze byinshi tuba twirengagije ko dufite ibigaragara mwatugejejeho nasoreza ku kantu gato muramba bari uruhare rw'umuhinzi cyangwa witeje imbere mu mutekano mu bihe byashize hari amakuru nake telefone nitabye y'umuturanyi twa dutuye muri ko hamwe na Congo dufite yabatadushakira ibyiza icyo gihe twari twejeje ibirayi ariko ngo umuhinzi muzima ubaka amakuru kubaka n'inyuma y'igihugu twigeze dupakira ibirayi cyane mba nitabye telefone imwe hanze imbwira ko ngiryo joro baradutera ngo bakaza kudusahura amafaranga ndangije mbita nzangira amakuru n'inzego na nimero ya nyakwenda yibika irangije abo bandi aho bari bari nyuma baravuga se aho hantu tugiye gutera ni umwe muri bo baravuga ati ni mu murenge wa Bugeshi bari gupakira cyane dushaka kujayo nubwo twakora kandi gato tukabasahura amafaranga nyakwa chamani ubwo twa twamaze gusangira amakuru
tukimara gusangira makuru ya telefone mukanya birongo iranyakuye ngo yewe ngo bagezaho ngo umwe ngarababwiye ngo niba mugiye kumenera muri bugeshi ngo kwa musafiri ngo ari umuzehe witwa mudenge ngo murenge yigeze ubo yoborwana mvano nzayimana Etienne ngo ubu nguyobowe na Rwibasira Jean Bosco w'umusore ngaho nuhamenera ngo ndanugurije rusubirayo ubwo bagezaho baratinya bagira ubwoba bakimara kugira ubwoba rero nibwo natekereje jo bundi ndebye kuri ku makuru numva ari abantu bavuze ngo bashaka kuza I Kigali uzatera I Kigali urenze kuri musafiri ku mupaka niba ukeneye kuja I Kigali ngo inuhangane na musafiri nunjobora ukarenga akagari ndimo ukaja mu kana uzabone uje I Kigali nyakwa chairman ngaba numva nasoreza kugira ngo ibyiza byose tugezeho nda kindi cyabitugezaho uretse kuzabitorera ejo bundi tariki ya 15 z'ukwa karindwi twese ngabanyarubavu twiteguye kubatora ijana ku ijana murakoze cyane Chairman, turamukundaga. Betty, umvise umuntu wagiye mu ndege aturutse muri bugeshi kuri hehu? Ibyo byose tubikesha Chairman utwirangaje imbere. Nyakuba Chairman, tubafite Ndambungenge
tubafite ndandambara tubafite ndandugunda Yakuba Chairman muri uyu mwanya tugiye gukomeza gahunda yacu uyu munsi ntabwo turi twenyine turi kumwe n'abakandida depite baje kwifatanya natwe kuri uyu munsi n'ibyishimo bete turi kumwe n'abakandida depite yego twageraga ngo muri uyu mwanya dusabe abakandida depite aho bari begera imbere nibegera imbere abanyamuryango namwe muze kumfasha dusuze abakandida depite n'amabendera yacu hejuru n'amashyirimpundu na morari tubakirane morari abakandida depite kuri uyu munsi abakandida depite ni beza cyane murabivuze neza barasa neza barasobanutse kandi barashoboye nta wabaveba bafite isoko bavomamo bafite nyakubahwa chairman uturangaje imbere akaba intore zirusha intambwe badepite mukomeze mutambuke ikaze bete ni byiza gusa uyu munsi ntabwo wakumva uburyo nishimye uyu munsi ni umunezero kuri iki kibuga abanyamuryango turishimye abanyamuryango barakeye banyamuryango nyakubahwa chairman niwe ndawundi abo ku musozi hejuru nyakubahwa chairman niwe murakoze cyane twese hamwe dufatanye nyakubahwa chairman oye kandi urashoboye nituzagutererana mu guteza u Rwanda rwacu imbere niwe ndawundi badepite dukomeje kubahereza ikaze bakandida depite mukomeze mutambuke mwiyereke intore z'umuryango intore z'umuryango turabishimiye dutewe ishema no kuba tubafite kandi nanone turabizi neza ko mushoboye kandi mushobotse mukomeze mutambuke kugira ngo dukomeze twishime uyu munsi turishima cyane beti n'ibyishimo gusa uyu munsi ni umunezero wabonye ukuntu abanyamuryango bishimye ariko ku maso habo harabigaragaza iyo babonye nyakubahwa chairman bumva banezerewe bakajya mu bicu ariko se ubundi babuzwa n'iki guterwa ishema urebye ibyo tumaze kugeraho kw'ibikorwa byivugira waba uyobowe na nyakubahwa chairman ukagira ubwoba habe na buto n'intore izirusha intambwe munyarwanda yabivuze neza aravuga ngo nutora neza uzayoborwa neza gahunda randevu ni tariki zingahe 15 nyakubahwa chairman banyamuryango ba FPR inkotanyi tugeze mu mwanya mwiza wo kubereka abakandida depite tuzatora ku wa 15 nyakanga na abakandida depite 84 b'umuryango wacu hamwe n'indi mitwe ya politike ituri inyuma ariyo PDC, PPC, PSP, PCR na UDPR. Bakandida depite twagiraga ngo tubasabe musuhuza abanyamuryango nabo babereke ibyishimo babafitiye. Ntore z'umuryango mwakirane abakandida depite na morali nyinshi amabendera hejuru cyane. Niwe kandi urashoboye nituzamutererana mu guteza u Rwanda rwacu imbere niwe ndawundi dushaka nk'abanyamuryango ntawundi bakandida depite murakoze cyane mwasubira mu byicaro byanyu nyakubahwa chairman banyamuryango FPR inkotanyi inshuti z'umuryango aba bakandida depite nibo tuzatuma ibyo dukeneye byose kandi baratwemereye bazajya badutumikira nk'uko byanakomeje gukorwa mu myaka 30 ishize uhereye ubu abakandida depite bemerewe gutangira kwiyamamaza mu turere twose tw'igihugu beti abakandida depite icyo wawifuriza niki
intore z'umuryango ziteraniye muri iki kibuga bakandida depite zibifurije amahirwe masa munyemerere muzamure amabendera tubereke ko tubifurije amahirwe masa abadepite nabo murabakundaga nibyo bakandida depite banyamuryango ba FPR inkotanyi muzibuke igihango mufitanye n'umuryango wa FPR inkotanyi nokuri muzahagarire umuryango neza kandi imvugo izabingiro kuko byose mufite intore zirusha intambwe ibagaragiye mu mufite ndambungenge mu mufite ndandugunda gukunda igihugu nihame tora Paul Kagame ijana ibyo nta wishidikanya ko tuzatoranya kuwa chairman ijana ku ijana nibyo rwose nyakuwa chairman uyu munsi n'ibyishimo gusa mutureba turishimye kandi turanezerewe turabashimira cyane ko mwaduhitiyemo inshuti y'urubyiruko niyo mwaduhitiyemo kuko afite ubuhamya bukomeye yavukiye mu gihugu cyiza nyuma y'imyaka 30 nawe afite byinshi yabonye ni nararibonye araduhagarariye nk'urubyiruko urubyiruko natwe turamukundaga nyakuba chairman mwaduhitiyemo neza utuma twishima izina ni ryo muntu koko utuma twishima natwe urubyiruko adutera kwishima twageraga ngo muri uyu mwanya rero turarike utuma twishima yegere hafi atugezeho ibigwi by'umukandida wacu atubwire neza ibyiza tumaze kugeraho nk'abanyamuryango murakoze cyane nyakuba chairman murakoze FPR-oye Paul Kagame oye kandi urashoboye nituzagutererana mu guteza u Rwanda rwacu imbere niwe ndawundi banyamuryango ba Rubavu Rutsiro Nyabihu twese dutewe ishema no kwakira chairman wacu umukandida wacu mu matoranya kwa president wa Republika sibyo niwe ndawundi nyakwa chairman ubwo duheruka kuza kwamamaza umuryango no kwamamaza chairman wacu muri 2017 abanyarubavu baduhaye impano yindirimbo yitwa ndandambara ndandambara yantera ubwoba ndandambara yantera ubwoba yarinze Kagame izandinda ndandambara yantera ubwoba nyakwa chairman ndandambara yabaye indirimbo ariko yabaye n'igitekerezo abaturage bo mu murenge wa Busasamana Bugeshi Cyanzarwe batuye ku mupaka muri iyi myaka myinshi ishize inyuma y'umupaka bihora biturika ndetse nk'abanyarwanda bari baza amateka y'ibiturika bagizemo nakoba ariko nyakwa chairman mwabatumyeho murabwira ngo nimukore imirimo yanyu mukora ubuhinzi bwanyu mwohereza abana ku mashuri nda muntu numwe watinyuka umutekano w'abanyarwanda chairman wacu oye kandi arashoboye nituzamuterera nyuma y'ibyo tumaze kugira umutekano usesuye ibikorwa by'iterambere mu karere ka Rubavu
uturere twose Rutsiro na Nyabihu byarakomeje. Ubu ngubu umujyi wa Rubavu imihanda imeze neza, harakeye. Ndetse dufite n'isoko ryambukiranye imipaka, babandi iyo biturika byoroheje baza no guhahira iwacu. Iyo urebye ibintu byinshi twubatse, nta bwoba, ndambungenge, ndandugunda, ubona yuko umutekano ariwo shingiro ry'ibintu byose. Nyakubahwa chairman, abanyarubavu bantumye kugira ngo mbashimire by'umwihariko. Ubwo umugezi wa Sebeya watezaga ibiza hano, hanyuma bakabura abantu, bakabura ibintu ndetse bakanasenyerwa. Nyakubahwa chairman, mwarabatabaye. Ndetse ibikomeye mwabatabariye kuri iki kibuga. Urubyiruko rwa Rubavu rwambwiye ngo babonye ubatabaye wiyiziye, bibuka yuko hari ahandi bajya babona bagira ibibazo, bakagira ibiza nk'ibyacu, bakareba perezida wabo we yirira za burusheti Buruseli. Ngo nyakubahwa chairman, mwebwe mwabasanze kuri iki kibuga nta buzima bafite, bameze nabi, none uyu munsi bishimiye kwakira nyakubahwa chairman, bishimye, bafite ubuzima, batuje, bameze neza. Chairman turamukundaga. Aba hejuru chairman turamukundaga. Chairman twaguhisemo batureba, u Rwanda mu by'ukuri rutubana ubuki, twarabiyamiye. Ntabwo bagomba kuvuga ngo iki, ntabwo bashobora kuvuga ngo iki, ngo iki. Nyakubahwa chairman, abanyarubavu, abanyarutsiro na Nyabihu bifuza kumva ubutumwa mwabageneye uyu munsi, kandi nanjye nk'abanyarubavu bose turagukundaga nyakubahwa chairman. Mwaramutse neza. Bravo. Bravo, bravo. Bravo neza. Abo hakurya turumvikana. Naje hano rero kubasuhuza, kubashimira no kugira ngo dufatanye urugendo tugiye kugenda hamwe. Tugiye gukomeza kugenda hamwe kuko turusanzwemo. Tugerageze twihute, tugende twese kandi icyarimwe. Ndetse duhereye no ku byagiye bivugwa mu mwanya ushize. Nagira ngo mpere nanone ku bijyanye n'amateka, ariko reka mpere ku ya FPR. FPR ni nka bya bindi byigeze kuririmbwa,
twese yaratugabiye murabizi inka inka mu kinyarwanda ijyanye n'urukundo ariko icya mbere burya ijyanye n'amajyambere ukugabira abagukunda ukugabiye abakwifurije gutera imbere nicyo kimenyetso kiri mu nka mu muco w'abanyarwanda murabizi rero hari imyaka yashize inka bari baraziciye mu Rwanda FPR irazigarura iratugabira twese bityo rero uwakugabiye uramwitura kwitura ni ugusubiza urukundo waguhaye inka uwakugabiye aba yaguhaye ni ugusubiza amajyambere ari muri uko kuba yarakugabiye bityo rero iki gikorwa tugiye kujyamo cyangwa twatangiye ejo ari abadepite batweretse hano ari umukandida uzayobora igihugu ubwo hazaba harimo kwitura ya FPR ariko naka ntarakomeza mbanze nshimire imitwe ya politiki ifatanije na FPR muri urwo rugendo ndetse reka mbonereho umwanya mbahamagara abayobozi b'izo b'iyo mitwe ya politiki mwigire imbere muze hano aba banyarwanda mufatanya nabo abarebe ushobora nibyo rwose muvuge mwivuge ntabwo ari kwivuga bakugabiye inka ni ukuvuga amazina yawe ariko nimushaka mwivuge igira hino Paul Kagame RPFO murakoze nyakubahwa chairman nitwa Nkubana Alphonse
nyoboye umutwe witwa PSP tukaba twarafatanije kandi mwarakoze kutwemera gufatanya namwe murakoze murakoze nyakwanchemane nitwa P Nizeyimana ndumubuze bishyaka IDPR muri DPR tugirinda mukanyigiritsi gira Paul Kagame tugasubiza tuti ijabo duhi jambo gira Paul Kagame gira Paul Kagame murakoze cyane akoze nitwa Mukabaramba Rivera nyobora ishyaka ry'iterambere n'ubusabane PPC Paul Kagame oye PPC oye FPR oye ubufatanye oye nyakwa chamani PPC yahisemo neza urakoze cyane nitwa Rukibigango Jean Baptiste Paul Kagame oye umuryango w'FPR inkotanyi oye murakaho murakaramba nakoze cyane nyakubaha Paul Kagame oye butete imbere undi umuryango wa FPR inkotanyi oye oye ishakari haranira demokrasi uza abanyarwanda PDC yantumye banumye ngo kuva 2003 nta wundi bahisemo ufatanye buteze imbere oye oye Rakoze nyakwa. Rakoze cyane. Nisubire kwicara. Aba rero ni abayobozi b'iyo mitwe ya politike dufatanije mwongere mubakomere mu mashyi. Ubufatanye buri muri za ntego eshatu dufite ubumwe demokarasi n'amajyambere buriya n'abanga u Rwanda navuga ko bafite ibindi bemera bagaruka kuri ibyo ngibyo bitatu nta bindi wa twara mu Rwanda ngo bishoboke cyangwa se ngo abanyarwanda babyemere hatarimo ibyo bitatu nibyo duharanira rero nibyo FPR arabandi bose bafatanije na FPR arabanyarwanda bose nibyo tugamije nibyo twifuza kugeraho ku rwego rwo hejuru rero itariki 15 z'ukwezi tugiye kujyamo gutaha tuzaba dutora ubumwe demokarasi n'amajyambere hari ikindi ariko ikindi
kijana nibyo cyangombwa nibikorwa nibikorwa biduha ibyo ngibyo dushaka naho wicaye ukabiririmba gusa ukabivuga mu mvugo gusa udakora ibi biguha ntacyo wageraho FPR rero nabo dufatanije dukangurira n'abanyarwanda bose baba bo mu gihugu baba bo hanze nibikorwa bana gutera imbere nawe dusize inyuma ibya dutandukanije mu mateka tuzi yashize tujyana dusiga inyuma twarabirenze buri munyarwanda wese ndetse n'utari umunyarwanda ariko ari mu Rwanda bigomba kumugeraho ko turi hamwe ko turi kumwe kandi ko dukora kugira ngo ibyo byose tubigereho ibyo byose rero nanone ikindi kihari kandi nacyo mugira uruhare runini byanavuzwe nta kintu wageraho hatari umutekano umutekano ni ngombwa kandi umutekano utangwa na buri muntu wese mwebwe nk'abanyarwanda nimwe aba mbere mu ruhare rw'umutekano abandi izindi nzego zibishinzwe muzi mubona nimwe zishingiraho nimwe zubakiraho ibikorwa byanyu ineza ibiri hagati yanyu ku mupaka no hakurya yawo ibihabera ubundi bishobora guhungabanya umutekano wabo abari mu Rwanda niyo mpamvu bitaba nukubera ko dufatanije muri uwo mutekano mwebwe abanyarwanda n'inzego zibishinzwe ku buryo bw'umwihariko ubu rero gutora gutora abakandida ba FPR ari abadepite ari perezida ari abadepite babo dufatanije ni ugushaka gutera imbere gukomeza urugendo tumazemo iminsi imyaka ibaye 30 30 ntabwo ari mike bavutse mu myaka 30 ishize bamwe basigaye ari ba minisitiri abandi basigaye bagendera mu ndege batigeze babona bumva abandi bagiye mu mashuri barize baraminuje ariko ibyo byose tubikoze nk'uko dusanzwe tubikora imyumvire myiza ubwitange no gushaka mubona wakwifuriza u Rwanda inabi
yabinyurahe naho kandi niko uko dutera imbere uko twubaka byinshi niko dukomeza kubaka n'ubushobozi bw'umutekano kugira ngo ibyo twubaka bizarambe kubana dushaka kubana twifuza kubana rwose n'abaturanyi ndetse n'abandi cyane cyane ibihugu bya Afurika ndetse n'abandi bo hirya cyane kuri twe icya mbere ni ukubana neza ariko yubaka ushaka kubana neza yubaka ububanyi ugomba no kwitegura ese utashaka kubana neza nawe we agashaka kukugirira nabi uriteguye icyo gisubizo rero gikenewe nicyo duhora dushakisha uburyo bwacyo hanyuma twe tugakora ibitureba tukareba ibyacu tukareba ibyo dushaka tukiteza imbere iby'abandi ibyo ni iby'abandi ibyacu natwe tukamenya ko ari ibyacu haza gukorana kubana neza tukaba duhari haza ibindi ntavuze nabyo tukaba tubyiteguye baturage rero bo muri utu turere twahuriye hano nagira ngo mbashimire cyane rwose imyitwarire myiza ubufatanye kubana neza bihoraho bituma n'amajyambere yacu yihuta nanjye ndabakundaga ibyo byose icyangombwa twese dukoreye hamwe dukwiye kubigaragaza mu bikorwa ndetse n'ibiva muri ibyo bikorwa byacu biteza igihugu cyacu biduteza twese imbere sibyo icyizere rero tugirirana ni cyiza cyane nicyo gituma ibintu byose bishoboka mukagirirana icyizere hagati yanyu mukagirana icyizere hagati yanyu n'abayobozi bityo iyo tumaze kwiyubaka dutyo tuba dukomeye ku buryo amajyambere bijyana n'igihe gusa ariko noneho muri icyo gihe uba ushaka kwihuta sibyo sibyo turumvikana ubu se hasigaye iki itariki 15 iriya tariki yadutindiye gusa
nta kuntu twayihutisha ariko ari ukuntu abantu bihutisha amatariki aha ariko reka tubitwaze uko bimeze ndandambara Twese izaturinde uko bikwiye natwe nitugira ayo mahirwe tubyifatemo neza tubane neza dukore neza tugere kuri byinshi byiza kandi bibe umuco bihoreho duhore twiteze imbere nka ya mvugo yacu ya mvugo dusanganywe murakoze cyane Mwakoze mwakoze Leka abenshi mwamaze amasaha menshi cyane hano Iba byashokaga Iba byashokaga ngo tukomeze umunsi wose ariko nyirango mugomba kuba mufite nibikorwa bindi mushaka kujyamo ariko yatariki wa munsi Murakoze cyane reka abishinzwe ubwo baratunyurizaho akadushyushya twidagadure twishime murakoze cyane naho ubutaha bitari kera murakoze Mama we yatwubakiye amashuri Nyakuba chamani weye Urasobanute kandi urashoboye ntituzagutererana mu guteza u Rwanda rwacu imbere niwe ndawundi Murakoze cyane Nyakuba chamani
niba mubireba neza turacyishimye kubarekura ntabwo biza kudukondiranya kuba chairman twagiraga ngo tugire ibyo tubasezeranya nyakuba chairman ibyacu twarabirangije mu mitima yacu twarangije kugirana igihango itariki ya 15 no gutegereza komisiyo y'amatora gusa naho twebwe twarabirangije nyakuba chairman nk'abanyarwanda duhagaze ku muco wacu waguhaye amata ntabwo wamwima amajwi nibyo tubihagazeho twemye iriya tariki yo ntacyo tuzakora ibyo tuzakora twarabirangije saa 11 za mu gitondo inkoko niyo ngoma saa moya twikomereza akazi yego nyakuba chairman twongeye kubisubiramo ndandambara ndambungenge nyakuba chairman turabakundaga nyakuba chairman turamukundaga kubera ibyishimo dufite yego DJ nadufashe arakoze cyane dukomeze na morale nkuko chairman yabitwemereye Yeah.